vumbu vumbu mbu na ifashe mbu wa ifashe hanyuma rero yakirwa mbere yuko tuvuga uko yakiriwe nge numvisha abantu babiri bavuze yego hari ministri wa sport yego naramubonye ku kibuga mwakira cyane ariko hari n'ijambo ry'umuvugizi wa guverinoma ya Kongo akaba na ministri w'itumanaho abarijwe n'umunyamakuru ati nk'umuntu waje ndatekereza ko ari bwakirwe nk'intwari kubera ko hari ibyo yakoze muri kiriya gihugu atari kimibereho yiraza kugenda ite ibintu byo gutakaza akazi n'ibindi ati byo ngiye ati ministri w'intebe wungirije araza kubyitaho uwo ni wa sport ngira ngo nawo abarwa nka ministri w'intebe ngira ngo simbizi ariko niyo koti ya Patrick Muya wa mupapa wange w'inzo Ndagisha njye mbimenyeje ubundi rega pese mubeshye Nari nako nanye ntabwo nigeze nkubwira ngo yokubeshye Urumva iyo ni ntuzi imwe iratambuka Icya kabiri ni uburyo yakiriwe ariko kuri iyo shusho yo ku kibuga harimo umugore wariraga wariraga nanye nabonye Winzo ubona ko ari mukuru wigite wambaye ibitenge Urumva harimo umugore we nawe yambaye igitenge Munini munini kabisa harimo umugore w'umugore ahagaranye n'undi wamubuzaga kuriramo korahari yego yego harimo umugore w'uruvumba afite na kamarete umutwaje kamarete n'umugore w'uruvumba uriya mugore impamvu yariraga niyo ruvumba azi kurusha mwese murimo kurira kuri televiziyo uraza kumbaza mu minsi yashe twumvisha inkuru cyangwa twabonye inkuru y'umugore w'umusirikare waguye mu mupaka igomarashwe abandi batera igisenyi ari navuga ati umugabo wanjye yarapfuye baramuzana ati nubwo ubona bamwakire nk'intwari goma ariko bamushyize muri ruge birangiraho nitwe tumushyingura ubusindiho abana twabuze uko tubaho kuko niwe wari udutunze ukurikije ibibazo Kongo ifite biri bugorane ko ruvumvu bamwitaho icyumweru kikarenga ikindi kikaza none se hari umusirikare warashwe yateye ariko wasanga bagiye kumuhera imbumbe rimwe nyine umusirikare wemeye akambara akavuga ati u Rwanda ruratuzonza akaza arasa akaza we arasa bakamurasa wagapfa niwe kigwari kurusha uwifotoje kandi umugore we akaba arimo ariravuga ati ariko uwifotoje wibuka ahantu yabikoreye mbere y'imbaga nyamwinshi kurusha so waje akarasa isi yose ikinyamakuru cyose kibaho ku isi cyavuze ko uwo musirikare yaguye mu mupaka kurusha ruvumvu byavuzwe n'ikigali n'ikindi shasha ikindi kandi Ruvumbu yashakiwe ikipe kuko ejo yavuye mu biro bya ministre ahita ajya muri Vita Club guhura n'abanyiri Vita Club kugira ngo baganire niba yashakiwe ikipe n'impamvu yo kumufana se ajya mu kibuga ikindi buriya yaje gukina muri Rayon Sports Kigali ayobewe kuko izindi kipe zikiniriye kandi yaje umusaruro mukiruka ariko icyo mahitamo asigaye icyo twavugaga urumva icyo kava Ruvumbu ni umukinnyi w'umupira kuki tutakenaga iwabo usakaza muri Rayon Sports idasohoka wenda yari yaraje guhaha wenda Rayon Sports niyo yatangaga amafaranga menshi kurusha kipe zari ikigaragara araguye rero none se niba yarabikoze none se koko niba uribaza ikigaragara ni ikigaragara abantu tutari siri ijana ku ijana dukurikije uko yakiriwe yaba yari yaratumwe w'icyo yakoze yasoje ubutumwa we nta wamutumye ngo ave hari bamwandike batuzadukorera iki ariko we yabonye ministri yabikoze abona abakinnyi bagiye mu gikombe mu kiganiro nabonye yavuze ati nagendeye ku cyo mbona abakinnyi bandi bakoze waravuga ati ngira ngo ngewe nk'umunye Kongo bagenzi banjye bakoze ibi nanjye kambikore leta iramutabara nka kwa kundi imyuzuri itera cyangwa intambara yateye muri Ukraine u Rwanda rukohereza Rwanda yo gucyura abanyarwanda igatanga itangazo ituma umunyarwanda uri hano cyane abanyeshuri abana muri ariko ntabwo yari izi umubare w'abari abo twohereje ababyeyi batabizi leta iratabara ariko abo bana imaze kubukura muri Ukraine ntabwo leta yagiye kuvuga ngo muze tubahe buruse yavuga ati izo niba yakwishyuraga muri Ukraine niyishyure n'ahandi cyane ariko icyo yakoze yatabaye amagara y'umuturage kuko leta itegetswe kurinda umutekano w'abaturage aho bari bose uyu muvandimwe rero bakuye aha harya ya Twitter yakuye yayikuyeho ya Instagram post yayise yo kuvuga ngo turi abavandimwe nous sommes les femmes yaje gusanga atari byo cyane yaje gusanga atari byo siyo mvuga isi yari kumwe na mitima uwo mitima niwe wabonye ko ziriya geste amanura amaboko yaramubuza Ruvumbu aramureka arabanza aragenda ahita yongera asubira kuri kamera ok
ariko ubundi wafashe kamera urumva kameramani nyeka ko tarazi byabaye nakazi niyo mpamvu rega abanyamakuru b'umukino ngo ni intwari yarabyerekanye yaruze dereka mwerekana abanyamakuru hari ibintu yajyaga bikora nti bamubone oya hari ibintu abanyamakuru bagomba kuzabanza bakababwira ntibavuga bavuga kuba muri mu kibuga abantu biruka ku gapira ntibivuga ngo ibintu byose byirutse haba harimo ibihagaze hari ibintu mugomba kumenya icyo kiratambutse icyo nashaka kuvuga ni iki reka ibi bintu tubihe nibagiye muri Vita Club katureba zakinate kuko ubutwari barimo kumwogeza kubera ko yateye kariya gasari ifashe umunwa ntabwo ariko kazakina nagera mu kibuga rero agashya ntabwo abafana baza ntabwo abafana ko no mupira wuzira ugeranyije n'iki geranyije nande umenya n'iki ngo urimo urabona ureka mbere cyangwa ndi mujisho ryo bya Rio n'urundi urabona iyo bahamagaye bakavuga bati dutumyeho abagore barebare iyo nitegereje abantu baraho bose ari bari kubuce ndahaguruka mukanya gato bavuga bati abagore barebare hakaba hari ab'inzego sina iryo jwi sina ryumve kuko abarebare biyumvise na Ruvumbu yari umuhanga i Kigali ariko nta nahamagarwa muri national none si ubuhanga bw'ububitse kuki icyo rero ntacyo bitwaye icyo wibaza bazamukurikirana kugeza ryari niyo babikora barabikora nk'amezi atatu kubera ko hari u Rwanda politiki nimara gutogota ha tugeze ku yindi page azibagera nta n'umuntu wamenya ko yabayeho ubusa abasirikare baguye hariya mu zirengero ryabo none se bo ntibari bitangiye igihugu mwe mukabaza ngo umugore ararira yarazi ikibaye urumva nk'uruvumba bayishyiriyeho boundaries zivuga ngo ntakongera kurenga we i Kigali wenda aho ntabwo ateganya kuza vuba ariko buriya n'ibindi bihugu bishobora kuba bifitanye umubano hano mwiza n'u Rwanda binongeyeho bishobora kuba bivuga biti biriya bavuga ni ibiki ko ngo niyakarengeye abaturage aho n'abandi bantu bavuga bati twe ntabwo dukunda amatiku ya politiki muri siporo yacu kabone n'ubwo badashyigikiye u Rwanda cyangwa bashobora kuvuga bati uyu ni wa wundi izina rye barajya baryandika kuko ibinyamakuru byose byamwanditse haze iriya ntuzo imaje ye ngenze umuntu ni dokiteri yari afite ibintu yakoze ariko n'ubu iyo wanditse amazina ye haza ngo yasambanyije umwana nizo nkuru ziza mbere kandi yari afite ibintu byinshi afite ibindi bintu yakoze na nyuma yaho yaje kuba umwere ariko inkuru ya mbere yasambanyije abana nizo zimanuka iyo ko yabaye umwere uyisange piriya bisaba ko zikurikira zose wowe rero ntuzakora ikibi ngo ugiye kwamamara hari igihe utambuka ugasanga ikibi kibicaye noneho nibwo kigutegereje ubu kitarakugeraho uruzi ukuntu bimeze nk'umuntu wavunitse mu kibuga bakamushyiraho akabarafu akaguma agakina cyangwa bakamutera ikinya nabonye abakinnyi babatera ibindi bagamupuriza agakina match kubera ko yari ikomeye match ikarangira bakajya mu rwambariro byagera mu gitondo bagasanga nta gufa afite urumva ari umukire wa Chelsea yagiranye nawe ibibazo gutya bya politike n'abarusiya n'iki n'abanyaburayi ho n'abanyaburayi ari umurusiya bahita bamutegeka ku kanya ikipe yari mu Bwongereza bahita bamutegeka agiye igitutu arigurisha kandi mu Bwongereza bamwambura icyitwa visa bamwambura ikimwemerera kuba ahari kandi ahafite ibintu arahakorera ngo ruhu afite ikipe ubwo rero ibyo byo muri aho mukabya ngo umuntu yabaye umusitari yagize ibyago uko biri kose ibyo narinje kubabwira sinakugendera ubwo twanzuye ko yagize ibyago ni nayo mpamvu umugore yamurebaga akarira ngo yarazi icyabaye buriya nubura ubwenge uzabura umugore niyo mpamvu ubona nta muntu ukorora ngo arire sevarante semeze bite ndabizeje ko wari wakuyeho telefone ngo wakwepye inkumi magana angahe zose ufite ngo ukababeshya ngo nakujyanye ku kazi njyewe nizo wahamagara rwose yambwiye dufite akazi buretse dufite akazi noneho bose bakagira ngo uri ku kazi kubera ko udafite ukuntu ushobora kubahuriza hano nari ndi kwigana na Rujugiro wasohokanye na sheri wiwe kujya musohokanye kuri stade nyine nawe niyo mpamvu wigaragajemo kugira ngo wababwiye kuri stade wagiyeyo saa cyenda uvuye saa kumi n'ebyiri inyuma yaho ko bakuze bampamagaraga bati se muracyari ku kazi nti ubu arimo ararikodinga ahubwo ikiganiro warikodinze cyabuze turababwira ko umuriro wazimye kikirangira batarasevinga kugira ngo turokoke ubwo reka tumushimire cyane twavuye ahubwo reka abantu ndakeka ejo baraje guhahira muri Scovia Fashion reka twongere tubereke muri Scovia Fashion ibiberamo ntacyo ajya yitubwiraho ako se Scovia Fashion amashati tujyaneyo amashati twambaremo telefone azadutayemo agashati tukare
Ntago zabakwira hari design imba mfite ureye umuntu ukabona nibyakunda. Je nkanje ariko dushatse turambere. Wowe wamara ibitambara. Jewe. Uyu nawe ikibaza amaboko. Tutemana. Sungudoda se sungudoda dushatse tutwemerereho ne. Ugira ngo baruba. Tutere dutwe. Ntago wajya bamfata ku ngufu zaba se. Twemere dushatse ne. Ntago wajya bamfata ku ngufu. Ure turahageze rwose. Cyane siba. Nese abantu bamara amatsiko abantu siwaza bagahita bagupima akakudodera. Hari uwo bapima bakadodera ariko hari n'usanga zidoze bamushyiramo kugira ngo bari baramudutije tujya kudoda. Nubwo ngo sayizi zose n'ubundi ziba zose ziba zirimo. Ah tumaze urukumba nkanjye nyine. Natewe yagiyemo na shadadi irimo. Shadadi wahozeho. Shadadi wahozeho n'ubakaba kirimo. Habimana sha. Ubwo rero twe ubwo natwe rero nkanjye kubera ko nta kuntu wabura big size. Nine zaza nonto. Zifite zo zimwe tuzita base. Akanda aho riho ndyamye. Ujyamo rwose bakajya ngo ni umugore utwite. Uri wateye nk'indi umugore wajye umutegesha atuyikuyemo. Reka tubereke ubwo ibyo dukora muri Square Fashion. Hanyuma dute tugaruka tujya no muri Champions League. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa. Gana Square. Ako bura niba buriya period ucitse ko muri iminsi dufite gaho. Ako se wofa ni iyi. Nge mfana. Bora aho ngaho ngufana police na mashami je aranatsinze. Hanyuma ngo nungu ha period ucitse kandi yakinyaga. Hari ikipe zigomba gutse. Urabona ikipe twatsinze banza bagahana abasifuzi ubwo urumva ntafana ikipe yose irimo kuyitsinda. Ako buretse ko buretse gatombaza. Wunda wakinye ikipe zose iyo zakinye. Bago gasanga match itagenze neza abakinyi basanzwe bahagarika cyangwa byatewe nuko yari inkuba n'imirabyo byahuye noneho hakazamo kizimyamwoto idafatika Ferwafa imaze iminsi hana kuko hari nk'umukinyejo wundi wakubise abasifuzi bamuhanisha amezi atandatu uwo ni uwarwanye ndavuga umusifuzi wasifuye neza ahitwa guhanwa ryari abasifuzi wasifuye neza bakabimuhanira genda iyi niwe mvuga ari nk'abari wasifuye neza bakabimuhanira nturiye reka twari twatsinze aperi We nta. Ngaho ntacyo vuga uwo bita ko byari nabi. Uwo byari nabi ni nonati. Oya, apana bino byejo nanone. Ubwo haherutswe guhanwa nonati wari waranze cya gitego kuri Rayon Sports. Hashize imyaka ingahe? Ni muri sezi ishize ubwo yangaga igitego cya Rayon Sports ihuye. Urakibuka? Bavuga ngo habayemo kurarira. Bakaza kumuhana imikino. Yako buri umuzamu arbitre bamurenganyije. Urumva ari mu biruka mu kibuga niba yitegereza igitego akaba atakibonye kucyanga bitwaye iki ko adafite ahasubira ngo yitegereze arebe neza aba impamvu abagomba gukomunika n'umusifuzi n'abasifuzi bo ku ruhande niba bo nabyo byanga nabo ko hari giye bidahuye si yabonye ya skandari yo kuri APR na polisi se musifuzi yanga igitego cyari cyemejwe abantu bakira mantativare yaje ryari impamvu babahamye bombi bo ejo bundi nuko bose bafite amakosa baba bagomba kumvikana ariko hariho ngo ku ruhande uva ngo wo ku ruhande yasifuye ati aksiya tayibonye ariko ku ruhande wo hagati yengiye mbona baramurengeje ibinshi bibazwa wo hagati kubera ko ari ubuyowe mu kino ariko wo ku ruhande niba uva ngo wenda ibintu bibereye muri corner urumva byabereye imbere y'umusifuzi wo ku ruhande niwe wagakwiye kubiryozwa ariko ikibazo ufata icyemezo ntakuka n'umusifuzi wo hagati kandi igitego ibyo nacyo birarangiye hanyuma ubushize hari APR yakinaga na Musanze yego igitego ngo kirinjira gica mu ntuza yacitse fire yacitse noneho abarubitire bati ntago cyinjiye kuko iyo cyinjiye umupira wakabaye urimo kuba warenze aho gutabara k'umuzamu wagenda umuzamu aravuga ati giye mu ndeba giye nsanzwe nsindwa ndabimenyereye ntabwo ngiye kwiba umupira yaciyemo pe hari ibintu byo kuvuga ati Musanze yamanutse muranga yose irakata ngo nze kuyibira i Kigali umupira waciyemo barebye muri fire basanga ziracitse umumani basanzwe bazi ko ari abajyangiri batangajwe n'ukuntu umunyakongo Brazzaville yavuze ati igitego cyane ni imfura cyane ase yaravuze muri buri yese ni imfura oya ngo byari byacitse avuga ati muze hano atarubita ati yewe na urebye njye wari mu izamu igitego cyinjiye ikibazo gikomeye cyane oya byari bamaze kwivumbura Musanze yari imaze kuva mu kibuga ivuga iti nimutakemera ntabwo dusubira mu kibuga kandi turi gukina igikombe cy'ubutwari ariko urabona ko uriya mukobwa yo muri Congo Brazzaville ari mu kibuga umuntu wemeye ati aravuga ati reka mbabwire njye nk'umuntu w'umugabo bansinde nakinye ariko igitego kindi urumva nayo Rwanda na mugobo karatsinze ayo ni amakosa ari kugenda aba muri ino minsi y'imisifurire ariko na Ferwafa nayo yabihagurukira guhana cyane noneho ibintu bitari bisanzwe
ibyiza uri guhita isohora statement hanyuma iyo bazaye barimo gutura imibiri rwose bazayihana ryari ubu nazakipe bavuga ngo nuseka nkubaze ni bifi binini ubundi kankubaze nta gifi kinini kigihari nta kigihari no bageze eh mugende mugende buhoro jewe ntabwo mvuga cyane nk'iyo muri mu mikino aka tubigane bino bintu kinyamwuga umusifuzi ku mukino wa muhanga bamuhemba kwese yamuhemba umukino abasifuzi bamuhemba umukino abasifuzi gereranya noneho ntumbwira yume uvuga uti biri hagati ya 100 cyangwa na 100 nangahe kuri buri mukino kuri buri game abasifuzi bose bose uko ari bane ntago kuri buri game nk'umuntu nk'izabere hano Kigali ntago barenza ijana bose si cyangwa umwe bose wayaburitse gato umwe muruhije ibihumbi ijana babigabana ari bane none umusifu niba bari bane se ni bane umwe ni bane na koko mara nk'ibihumbi 20 nibyo niyo bava oya murimo murano kuri buri mukino iki kigano ntabwo ndi bukigume mu ndagiye mucishe kimbanze mbazi ikibazo cyanjye cyumvikane ni ibihumbi ijana hari arubitre wo ku ruhande wo ku rundi wo hagati na komiseri amwe ngo yakabije umusifuzi wo hagati ntiyarenza 20 cyangwa 25 Donko range kugira ngo byumve neza kugira ngo byumve neza nta match yaba ngo umusifuzi ayimbwe note ya Senkane kugira ngo byumve neza umve range irimo numva ngo watwaye menshi afite 33 ebantu ni muri ibyo ni muri zo rero tubaze baba buriya babahagaritse imikino 6 reka tuyabare ni no 63 ubwo tubaze tubabarere Senkane ntacyo ni note ya Turuwasa oya buri muntu reka tumubarere 33 ubwo ni note y'iby'itanu ni 150 bahombye ubundi kugira ngo arubitire yemeze ko polisi itwaye igikombe cy'amahoro polisi yahawe angahe iyo oya polisi yemeze ko polisi itwaye igikombe cy'intwari iyo polisi yatwaye miliyoni 6 miliyoni 6 buri umuhayemo senkisa ntiyasimi kini 10 ibyo muvuga ngo ntabwo abakinnyi ngo bazo ngo bazo ibyo nta bavuga ngo arubitire yarahawe we n'urugero nguha hano hari akantu umukoresheje ngo ya makipe y'ibihugu ntacyo kivuze ngo abasifuzi ntibazongera gutura imibi umukubise desi ukamubwira uti wowe ikipe uyindangirize nibakabye bazaguhagarika ibi bakuru bacu ngiye kubakotinga kuri radiyo y'igihugu haravuze bati hatatora umuperezida umwe twaganiriye takajya atubwira ati abasifuzi bagiye bamuhamagara Kangwe ati perezida urabizi ko tuzaza gusifura aho ngaho se muri weekend. Ati ni ngiyewe na Francis na Olivier nande tubwo buri kumva ko note ya Desa yaba arayo. Kuri buri muntu. Kuri buri muntu. Tukagira ukuntu tubihengeka. Eh. Arabivuze ikiganiro kirahata. None se ubwo. Hanyuma ari wowe umusifuzi wayanga. Urumva nubundi nubundi uri gutsinde abazaza ariko tukagiramo n'abasifuzi ba elite nabo dufitemo mu gusifuzi nk'uko ukunda Samuel Yosefe ejo bundi match ya Police na Lyon Sport ahembwa $200,000 by'idolari buri kwezi ayo 200,000 ya nta kinya mu mari ibyo byo wenda tuve kujya avuye no mu gikombe cya Afrika oya tuve kuri ibyo nyenda tuve kuri ibyo hari n'umuntu ushobora kuba ari imfura Salima ntabakire oya ashobora kuba ari n'imfura akavuga ati kankomeze mpanyanyaze ibihano bitazaba byinshi wenda nzisanga ngiye kuri liste y'abazima yego wakaba afite intego abona bo barahari yego cyane ariko hari n'ushobora kuba avuye yahawe 10,000 akarya desa y'agasoji kugira ngo inganye na polisi nako na apeli rero ibintu bya siporo hano birimo akantu k'akajagari urumva birajagaraye cyane ko nta polisi hari nta mpamvu buragenda rubitire najya nyabye kuko urumva nayo indi naretse igatsinda Eh ubwo gutangiye kuzana gushyiramo buretse mbabwire batamire barye mureka mbabwire nge najya nyarya kuko na wa wundi naretse agatsinda by'umucyo atsinda i Kigali ntashobora gukoresha pasiporo atsinda baraje baraje gushyira mu bantu barimo gusenya umupira n'usenya ngiye mba mbona ku kibuga ngo bari basifuzi barye none se n'ubundi kuyo batariye abafana twagiye mu matsinda tugasiga ikipe ino tugategereza ko idusangayo bize abandi bakava hano bakajya Zanzibar baraza tukajya kuri operasiyo Zanzibar muzingo twarayibagiwe harya aho bagiye bikaba bitandatu haguramo kimwe ngo umuntu atari mu Museveni ni iki muri Misiri kwa piramide nari mpari ubwo nari nagiyeyo hari urya se naho
aho urabona abantu bamenyere kugaburira abantu bagezeyo babururi barabwirirwa barataha kiba cyabaye abantu bataha babwiriwe mumbaza icyo mwari mumbamagara hanyuma rero njye rwose nitandukanyije na siko bivuga ngo abasifuzi barye abasifuzi mukora ibintu biri mwakoze ibintu biri mu mucyo ko bariye se Ferwafa kirya na ministeri Ferwafa nyirarya na ministeri bakirukana amashami watozaga amavubi bakaza n'uwo bahemba ibihumbi bitatu nawe n'ubundi tugakomeza tugakinira inyarugenge oya oya bitatu ariko uziko uziko nta mutoza uziko nako 30 narimbyishe nanyize muravuze ngo oya umuntu oya birukanye uwo bahaga bahaga ibihumbi bitandatu bazanye uwo baha 20 sibyo baduteye mpagare umuntu utazi umukinyi wa kimwe n'utarakinye ve ntiyaraye ibyo byo ahubwo nta umusifu umutoza ikipe y'igihugu uko mbibona ngewe mbona urwanda aho rugeze n'intumbero dufite muri sport kwakwe ko dufite byibura umutoza yambwe 40 niba ushaka bamuhe 50 ariko akuriye ubone ndabimuhemba amafaranga ukeka ko yabuze se ahubwo barabimuhembera iki ntago yabuze akaza nyina akaza ari umutoza muzima ufite izina uhabye abakinnyi ubashyiramo nibi reka nkubwize ukuri na esprit nta uri buko perezida ntago bari tayari rero uretse nkubwire yewe nari nicaye cyangwa ahubwo ntago umutoza barahari bakomeye baza no gutoza uretse gato nari nicaye munsi y'umuntu witwa Jimmy Muriso ahaguruka ndavuga ntubu mukinyi agiye kuvuga ikibazo cya politiki ya siporo haguruka abaza ukuntu umuntu adaheruka kuri stade umusaza ndavuga pique aramubwira tumva rero sha nigeze numva inama y'umuntu umwe wigeze avuga ati ngiye ntabwo nagumi no mumpembera ubutoza kandi nawe uratoza nawe ati ni mwari yo ati nsanga rero ntaguma kurya amafaranga y'ubusa kandi imirimo tuyikora turi benshi amaze kuva hano ikipe yagiyemo ayijyana mu gikombe cy'iki cy'Afurika ku buryo yanagezeyo yaburaga gato mu itaha n'igikombe urumva ibyo abantu babaga ngo twabwira ariko nifura akara kantu nanjye karantushije ikintu rero icyo bivuze ni urumva ko na make babahemba nawe barya yubu wumvise icyo bavuze icyo bisobanuye icyo bisobanuye ngo ntabwo ikibazo ari umutoza ikibazo ni abakinnyi rero nibareke komisi abakinnyi nabwo buheruka nka statement ya Kagere mperuka bwa ministeri yabasuye yisabiye akanyenyeri ati mudushakira amafaranga ariko ibyo ndabyumva nega nta mukinnyi utahembwa utabonye amafaranga umukinnyi ugiye mu Mavubi niba ashaka wajya bamuha $100,000 rwose kubera ko yaje azubaka inzu ayishyura umwana w'ishuri amujyane mu ishuri abana bakomoka kuri aba bakinnyi tuzabona abantu bize bazi ubwenge bize neza bafite imibereho aho kugira ngo